tuhategura ama bonus menshi bazaze kandi tuzabategura neza ari amakwe ari ibirori ari anniversaire. Tutu wakunzi wa Igisabo Television na haturi ni kuri Second Round Bar and Restaurant imbere y'amarembo ya Stade Amahoro mu Migina impande ya House Sport View impande ya Beka Arena aho wasanga amafunguro y'ubwoko bwose kandi ateguranwe ubuhanga ibinyobwa by'amoko yose by'umwihariko muri izi mpera z'umwaka mu minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani. Second Round Bar and Restaurant yabadabagije aho bagezaho amafunguro ndetse n'ibinyobwa ku giciro cyiza utasanga handi. Bafite abaseriveri beza bazi cyo gukora kandi n'ahantu heza waruhukira wirebera umupira cyangwa na biari dore ko bafite n'umutokeniman ukwigisha neza uko wabikora. Ndahagushimiye hanyarukire wihera ijisho serivisi idasanzwe urahavuhirahira hanyuma niba utegura inama hari ameza meza wakwicazaho abatumirwa bawe muri Second Round Bar Restaurant barakudabageza baguha umunezero usoza umwaka neza. Igisabo Television yahagutembereye reka tuhagukumbuze ikaze. Tugeze hano muri ya restaurant nziza cyane yitwa Second Round Bar and Restaurant. Twasamwe n'ukoga mwiza cyane buraho neza. Twagira ngo twibwire rwose bire kuri twibwire. Nanjye nitwa umugabe kazi Kreninola. Bora hano muri Second Round Bar and Restaurant. Hanyuma rero turabona ahantu heza cyane n'ahantu hanini hagari. Ese mwakira mutabagana kugira ngo twumve uburyo n'abantu bazaza gufatira ubunani na Noheli hano? Twakira neza abantu batugana kuko ibiciro by'ahandi usanga hari igihe biri hejuru ariko ahangaha ibiciro byose ibyo kunywa ibyo kurya byose biri hasi kandi dukora buri serivisi yose umuntu umukiriya yakwifuza kandi tukabikora neza. Tubona mufite ibinyobwa mufite ibiribwa. Ese aya moko y'inzoga ko umuntu adasanzwe muyivana hehe? Twebwe kubera ko abakiriya bakeneye ibintu bitandukanye ahantu hose nabyadusaba kujya hanze twajya kugira ngo tunezeze abakiriya bacu. Batuye ko mugira ngo nibyo biryoshye mugira n'inkoko nziza na brochette nziza ibanga mukoresha ni irihe? Ibanga dukoresha ni ugutanga serivisi nziza kandi tukarangura aho abandi batarangura hatandukanye naho nyine barangurira tukagenda ahantu hatandukanye gushaka ibicuruzwa byiza n'inyama zaha ziba zitandukanye n'iz'ahandi kandi ziba zihiye. Tubwire rero ubundi burageze Noheli zirageze mwitegure gute kwakira abakiriya kugira ngo mubabwire baza ari benshi mubabwire n'ibanga mubahishiye. Tuhategura ama bonus menshi bazaze kandi tuzabategura neza ari amakwe ari ibirori ari anniversaire byose twiteguye kubakira neza. Murakoze. Murakoze cyane. Nabonye mufite na meza meza cyane hari hepfo na bia tubwira abakiriya hari ukuntu nyine twabatekereje ntabwo twigeze tureba ngo umukiriya azajya aza ananywe hari ukuntu uza ufite stress hanyuma ugatekereza se niki cyandura stress hari ukure umupira hari ukuvuga turusha twabatekerejeho tuzana biyari atari ukure umupira gusa ukavuga ati ndi umucakura mu mutwe ukahita uza ukigira muri biyari hari token imani mwiza ushatse bagutoza abakobwa abahungu ntabwo tubana ahantu hose serivisi zosanga zirahari dufite ameza meza murabona ko namwe ari heza haratunganije cyane nifuza ko abantu bose baza. Aho kantu ka token what ni iki katusobanurire? Kantu ka token tubwireho ni umutoza nyine ukora muri VR atoza abantu bose aberekera ababarira ibitego gutyo ni byiza cyane. Hanyuma tubwire ubwoko bw'ibiryo cyangwa inyama muba mufite hano kugira ngo umukiriya wenda uzagike cyo akenera abe yaza. Hari dutegura bife dutegura dufite n'ifi dufite amafi ubwoko bwose turafite inkoko z'ubwoko bwose burushete abakunda burushete zingaro burushete z'ifi ibintu byose birahari. Hanyuma muherereye hehe mu by'ukuri ku buryo ki wenda twese dushobora kubavuga ariko nkamwe bwite bahakorera mushobora kuba mufite n'impamvu nyine mwahisemo gukorera ahangaha ni hehe? Ahangaha dukora rero ni heza location nziza ni hano mu marembo ya Stade ugana kuri Sport View utarahagera uhita ubona akabari ka Second Round Bar and Restaurant. Ndabona munasekera neza abakiriya yego.
Tawa mura bifuriza abakiriya banyu umwaka mushya n'umuhire na nohe n'ubonane. Ah ikina yifuriza kiriya beza muzaze mutugane kandi tuzakorera neza ikintu mu second round bifurije umwaka mushya n'umuhire uzabere mwiza muzahe muronke muzabone byiza. Kandi ubifurije n'amahoro y'Imana. Mubone nayo musagura mukaza muri second round. Niba bite benshi cyane.